Ese wigeze wibaza impamvu abashyiraho YouTube channel hafi ya bose bananirwa gukomeza kugeza ubwo 98% zose ziburirwa irengero? Uyu munsi ndagushishikariza ndagushishikariza gukurikira ibintu bikomeye bituma channels asenyuka, kandi ndagusobanurira uburyo twabyirinda kugira ngo channel yawe nawe ibe muri 2% kw'abantu bagomba kugumaho kugira ngo udacika intege ngo channel yawe igende. Ibi tugiye kubijyaniramo hamwe, impamvu 98% y'aba YouTubers creators bakiri bato batangira channel bakabivamo. Ngiye kukubwira ibintu batitondera kubijyamo, ubwo bo babijyamo bagacika intege. Batangira bagacika intege kubera iki? Kubera ko batazi amabanga yo kuba batangira gukora, batangira kugira ngo ibintu byabo bigende. Tugiye kurebera hamwe rero ibintu bitandatu biri buze kutwereka, biri buze kudusobanurira neza uburyo channel yacu natwe twaguma muri ka 2% k'abantu badashobora gukitinga YouTube ngo bagende. Ntucikwe rero, ngiye kubikwereka mu minota mikeya cyane, kandi ukomeze ugume ku rubuga rwacu. Abataruzi ni MD Empire TV rwigisha gukora kuri YouTube channel. Twagiye rero turatangira kuri ku kintu cya mbere, ni ukuvuga ngo kudafata YouTube nk'urubuga rufite strategy. Abantu bafata YouTube ukuntu kenshi bazi ko YouTube ari ibintu biri aho ngaho, ari ibintu byuka mu gitondo ugakora. Ni ukuvuga ngo impamvu ya mbere abantu benshi bafata YouTube nk'ahantu bashyira ibintu byose bibonetse, ntibagira direction, strategy cyangwa plan. Iyo utazi abo uvugisha cyangwa ibyo uha abantu, ni ukuvuga ngo channel yawe ihita itakaza amahirwe yo gukora. Ntabwo YouTube ari urubuga rwo gushyiraho ibintu byose ubonye, ahubwo ni business isaba gahunda, isaba gutegura, isaba kudacika intege, isaba gukora ibintu byawe witonze kandi wabigenzeho. Ni ukuvuga ngo ugomba kwicara ugatekereza ibintu ugiye gukora, ugomba kwicara ugatekereza abantu ugiye guha ibintu, ugomba guhitamo ikintu. Ntabwo YouTube ari ibintu uzaza ngo usekereho cyangwa uze gukoraho ibintu ugomba kuza ugakoraho ibintu abantu bose bumva, kandi ukagira gahunda mu byo ukora. Tumaze kubona rero icyo bita kudafata YouTube nk'urubuga rufite strategy. Ni ukuvuga ngo abantu benshi, impamvu abantu benshi bayifata nk'uko babonye, bakumva ko bashyiraho ibintu byose babonye. Oya, icyo gihe rwose uzahita uza muri abantu 98% bashaka bareka YouTube, kuko YouTube ntizakurikomandinga, YouTube ntizagufasha muri byose. Tugeze rero ku kintu cya kabiri, kudafata consistency nk'ikirangano cyangwa ikirango, nk'ibintu bikuranga. Consistency nagiye mbibabwira. Ikintu cya kabiri ni ukuvuga ngo ikintu cya kabiri ni consistency. 98% by'abatangiye bagenda bacika intege, bamara ibyumweru bike cyangwa amezi make. Tuvuge wowe wabivuze ko uzajya ushyiraho video wenda iminsi 2 mu cyumweru, ariko utangiye kuzajya ugenda ushyiraho rimwe na rimwe ntijyeho. Icyo gihe uba watangiye gucika intege. Ni ukuvuga ngo ntabwo uri consistent, nturi gukora video. Wemerera abantu ko uzajya ukora video imwe muri cyumweru, none icyumweru cyarangiye nta video n'imwe ukoze. Icyo gihe ni ibintu ntubona basobanuriye. Iki gihe ni cya gihe nkubwira ngo ntabwo wabasobanuriye, ntibazi igihe amasaha yawe bibera. Ni ukuvuga ngo bamara ibyumweru bike cyangwa amezi make bagahita bacika intege. YouTube ikunda channel zigira gahunda. Gukora video 2 cyangwa 3 video buri cyumweru byonyine bishobora gutuma algorithm ikubona nk'umuntu ufite agaciro, cyangwa umuntu ufite ibintu ageza ku bantu. Ni ukuvuga ngo YouTube nibibona ugutegura za content zawe, ukoze zishyiraho amavideo yakazajya ajyaho wenda buri cyumweru, wenda 2 cyangwa 3 n'urugero, cyangwa n'imwe, ariko aya mavideo agahoraho. Icyo nicyo twita consistency. Ni uguhozaho mu buryo bwose. Niba ukora ikintu cyawe, abantu bamenyereye ko wenda uzajya ushyiraho video ku wa gatanu, wenda ukavuga ati nzajya nshyiraho video ku itariki 25 mu cyumweru, cyangwa ku itariki 5 ikindi cyumweru itariki 15. Ni ukuvuga ngo shyiraho ikintu cyo guhozaho kugira ngo abantu bazajye bayimenyera kuza igihe cyawe. Wabwire amasaha video ushyiraho ku isaha imwe, ntuhinduranye amasaha. Niba ushyiraho video saa 12 nk'uko twe tubigenza hano,
ubishyireho uvuge ngo video yanjye izajya icaho aya masaha, kugira ngo abantu mugendane neza kandi mugende bakora ibintu bigaragara neza cyane. Ni ukuvuga ngo consistency hozaho kandi ushyireho video igihe wamenyereje YouTube, kugira ngo algorithm izabone ko n'ubundi ibyo ukora ari ibintu bifite umumaro kandi bizakugeza kuri byinshi. Ubwo noneho turagiye rero tugeze ku kintu cya gatatu, tugeze ku buryo bwa gatatu. Uburyo bwa gatatu bwagufasha kudatekereza ku bifuza kureba. Kudatekereza ku bifuza kureba. Hari abantu batajya batekereza ku bantu babareba. Abantu batureba ni abantu b'akamaro. Niba tuvuge impamvu ikomeye ya gatatu, abantu benshi batekereza ibyo bashaka gushyiraho aho gutekereza ku byo abantu bashaka. Murabizi audience yacu tuzi icyo ishaka, nk'uko batubwiye ngo niba ugiye gufunga YouTube channel, menya ntuza audience yawe ibyo ikeneye aribyo bintu aribyo wibandaho. Ahangaha rero nibyo nshatse kuvuga. Urugero, niba ushaka gukora channel, banza wibaza uti ni icyo abantu bashaka kumenya kwiga. Icyo abantu bashaka kumenya kwiga, cyangwa iki kibashimisha, ikibishimira ku byo nkora. Ikindi, iyo utumva audience yawe, channel yawe irapfa, ntitera imbere, ihita ipfa ako kanya. Ni ukuvuga ngo ikintu ugomba kumenya ngo audience yawe iragusaba iki. Audience yawe icyo umenyera kuri audience yawe, ubimenyera mu ki? Iyo uri kureba amavideo yawe ukabona ukuntu agenda, ukabona comments agenda, ukabona like abona, iki gihe ubona urakompayina mukavuga ngo izi video zarebwe igihe kiniki, ugashyiramo ingufu mu byo audience yawe ireba. Tuvuge audience yawe n'ibikunda ibintu bya tutorials, ni ukuvuga ngo wowe ugomba n'ibikunda ko ubigisha, ugomba gushyiraho content yo kwigisha, ukabigisha n'ibintu babona atari ibintu byo kubatuburira. Ni ukuvuga ngo wowe gendera ku kintu cyo kuvuga ngo ese audience yanjye ikunda iki, ese audience yanjye ishaka iki, ese ni iki kishimisha. Icyo kintu numara kucyitaho, ntabwo uzajya muri ba bantu 98% bashaka kugira ute, bashaka kurarindwa kuri YouTube bakayireka. Twihuse rero tugeze ku kintu cya kane. Ikintu cya kane nkunda kukibabwira ni ikintu cy'ingenzi: thumbnails na titles zitajyanye. Ahantu tuhumve neza, thumbnail na titles zitajyanye. Ni ukuvuga ngo 98% by'abatangiye ntibamenye agaciro ka thumbnail na title, nyamara ibyo ni byo bintu bituma umuntu agufungurira video yawe. Niba thumbnail yawe idafite icyo ibwira cyangwa title ari isanzwe, nta muntu uzakanda kuri CTR. CTR murabizi ni click through rate. Ni moteri ituma video yawe iba viral cyangwa igapfa mu masaha make. Ni ukuvuga ngo thumbnail, reka mbibereka ahangaha, mberekeraho kuri iki kintu no kuri iyi foto yanjye hano. Thumbnail murayibona hano ukuntu imeze. Thumbnail ni ukuvuga ngo umuntu wese ugomba kureba akabona ngo thumbnail ni ikintu gituma umuntu agira amatsiko. Nk'ahangaha murabona ngo amakuru mashya ya YouTube, iyi ni video muri gushyiraho. Umuntu wese ubibonye agira curiosity yo kuvuga cyangwa amatsiko yo kuvuga ngo reka njye kureba iyi video, ni amakuru ya YouTube mashyashya, nanjye arandeba nk'umu YouTubers creator, reka nanjye nyirebe. Ni murabona nk'iya kabiri yagira amasaha 4000. Iyi ni amavideo nagiye mbakorera, ngira amasaha 4000, ibanga ryo kuba monetize. Ni ukuvuga ngo wa muntu wicaye ari kureba video zawe, atarabona video yawe azabona ikintu. Ni ukuvuga ngo thumbnail ugomba kuyitondera, ugomba kuyitonaho konti, ugomba kuyicara ukayitekerezaho kugira ngo umuntu azarebe video yawe kandi azayirebe amenye, nanayireba abone ikintu kirimo. Ikindi nababwira ni title. Nubwo title ugomba gushyiraho title ikurura umuntu. Title, ese ni gute nabona aba subscribers igihumbi, ni gute nabona amasaha 1000 mu buryo bworoshye. Uvuga ngo ya title iyo utayishyizemo uruhare ngo uyikore neza, icyo gihe rwose nawe uzajya muri ba bandi 98% bagiye gutuma YouTube bayireka, kuko babona ko nta hantu ushobora kubageza na hatoya. Twihuse rero ahangaha n'abasobanure tugeze kuri
Ku kintu cya gatanu, ku mpamvu ya gatanu ishobora kugufasha kudashora igihe mu kwiga. YouTube, YouTube bisaba kwiga mon cher. Ntabwo uzabyuka ngo uvuge ngo YouTube urayizi. No, bizagusaba kwiga, bizagusaba kwiga, bizagusaba kugira ngo wige umenye icyo ugomba guha abantu bawe. Ni ukuvuga ngo impamvu ikomeye kandi abantu benshi birengagiza YouTube isaba kwiga. Niba udashobora igihe mu kwiga SEO, thumbnails, editing, algorithm, channel yawe izahagararaho 98%. 98% barahagarara kuko bumva ko gushyiraho video bihagije. Oya, ugomba kwiga buri munsi kugira ngo uhangane n'abandi. Ni ukuvuga ngo mu kwiga buri munsi ugomba kwiga ibyo wowe utazi. Niba wenda ukora video ya tutorials, nk'uyu mugore uko ubona, uyu mugore yigisha yoga. Kora ibintu wigisha abantu babimenye. Kuko abantu burya bakunda ibintu biga babona, ntabwo bakunda ibintu uzamubwira gusa udakora. Ni ukuvuga ngo niba ukora tutorials y'uburyo wakora kuri YouTube, ubigisha uburyo wakora banners, ubigisha uburyo wakora uploading video ikaba viral, ubigisha uburyo babona amasaha 4,000. Ni ukuvuga ngo ibyo mbere yo kubigisha banza ubyige, banza umenye ngo ese ibi bintu bizabafasha, banza umenye ngo se thumbnail, uko nakora thumbnails, ndagenda step by step ngenda mbibigisha nawe ubyiye kugira ngo ubimenye. Niba ugiye kuyikorera nawe bigusabe ngo uzakomeza nawe ugende ubikore neza, ugende ukurikiza uko wagiye ubyiga, ni ibintu bizagufasha. Uko wakora editing na algorithm, channel yawe rwose ikagenda neza, uko wakora banners, nagiye mbibereka mu video yanjye. Ibyo ni ibintu ibintu ntabwo uzabyuka ngo uvuge ngo ndabizi. Oya, ugomba kubimenya, ugomba kubyiga. Nawe rero niba uri umu YouTubers creator, iga uburyo. Hari amacano hano menshi yigisha ibintu bya YouTubers. Hari amacano menshi yigisha ibintu bya YouTube, yigisha uburyo bakora kuri YouTube. Aya mavideo aba ariho ntabwo ari amafaranga baguca. Ni ukuba wafata umwanya wawe ukayireba. Ni ukuba wafata umwanya wawe ukayireba ukayirangiza, ukamenya uburyo nawe wakwikoreramo. Ntabwo ari ngombwa ngo ujye kubwira umuntu wakwigisha YouTube. Njya mbona hari abantu bavuga ngo ese ngo wazanyigishije YouTube ngo neza, ngo oya nta mafaranga nshaka, ahubwo wowe ngwino aha ngaha wigira aha ngaha usharinge n'abandi nabo bakomeze kwiga. Ni ibintu biba byoroshye. Ni ukuvuga ngo rero ha umwanya wo kwiga YouTube uyimenye neza kugira ngo utagira bya bintu byo kuvuga ngo nakoze aha ngaha cyangwa YouTube yanjye irananiye reka nyihorere. Tugeze rero ku mpamvu ya gatandatu ariyo ya nyuma ivuga ngo kutagira patience cyangwa kutagira kwihangana. Impamvu ngiye kuvuga iki kintu, hari abantu bumva ko niba utangiye YouTube uzahita ugwa viral nk'abandi bantu gukura kuri YouTube bisaba patience, bisaba kwihangana. Ntibikunda mu kwezi kumwe. Channels nyinshi zifasha imyaka umwe cyangwa 2 kugira ngo zubake audience ikomeye. Iyo udafite patience cyangwa kwihangana uhita usiba channel yawe, uhita unayivamo ukavuga ngo ibi ngibi nta kigenda. Murabona ururabyo rwatangiye ari akantu, ariko reba ukuntu rugenda rugira. Ugomba kwihangana nk'uru rurabyo, sibyo? Nta rutugu rusuma ngo rusumbe ijosi, niko baca umugani mu Kinyarwanda. Ahubwo wowe kora ibintu byawe witonze, kora ibintu wihangane, ushyiremo ingufu, wihanganira ikintu cyose, ushyiremo ingufu, utegereze ibintu bizaza. Ntabwo ari uzabyuka ejo mu gitondo ngo uvuge ngo cyangwa uzategereze. Ugomba gutegereza igihe ibintu byawe bizahira, kandi rwose humura uzatera imbere. Gira ikintu cyo kwihangana nk'uko mbabwiye izi mpamvu 5. Iki gihe bizagufasha kuguma muri babandi 2% batakitinze, ahubwo bikurinde kujya muri 98% bakwitinze YouTube, kandi wari ufite kuzaba ugize. Ntabwo bose ariko batangira ngo bizamuke. Komeza urugendo bizagenda biza. Ni ukuri rero ndabashimiye cyane. Nuko reka nsoze mbabwira ibi. Impamvu 98% za channel zipfa
ni consistency nk'uko nagiye mbibabwira, ni consistency, ni ukutihangana, ni ukudakurikiza amabwiriza ya YouTube channel. Ni ukuvuga ngo kudafata YouTube nk'ubucuruzi, kutumva audience, tamwezi mbino no kudategura neza, ariko wowe ushobora kuba muri 2% ikomeye niba wubahirije aya magambo. Niba ukeneye tutorials kuri MD Empire TV, kuko aha niho tuzabagezaho inama nyinshi buri gihe. Rero ntucikwe gukora subscribe kuri MD Empire TV, tuzajya tugenda tubagezaho n'ibindi byabafasha kujya mu bumenyi kuri YouTube. Rero mukomeze mugubwe neza, turabakunda cyane, naho akagaruka utaha muri video yacu. Ciao ciao.